Nyuma y'aho inyeshyamba za M23 zikubitiwe umusubirizo recto verso muri Uvira, zigahungira muri za Fizi, zigakubitwa, zikajya mu bice bitandukanye z'akarere Kabare zirakubitwa, zahisemo guhungira muri Kivu y'Amajyaruguru, muri teritwari ya Rubero, naho zongera kuba zikubitwa. Tugiye kurebera hamwe uburyo drone cyangwa se ijisho ry'Imana rya FARDC ryongeye kurasa umuriro ku ngabo za M23, aribyo tugiye kuba twinjiramo turebe neza. Twongere gukomoza ku buryo ingabo za Wazira zongeye gutaha umujyi wa Uvira, zishimiwe cyane, abaturage barimo bazitegereje cyane, baziramburira ibitenge hasi, barimo rwose bazibwira ati "Welcome". Byari ibyishimo bikomeye cyane, abantu bahise bibaza ati "Noneho munsi twafashe ibice bikomeye kurusha ibi", birimo ndavuga umujyi wa Uvira, birimo umujyi wa Bukavu, ibyishimo bizabanza hazatangwa n'ikiruhuko, abantu bagaserebura. Turaje byose rero tubirebere hamwe. Reka nizere ko abantu mwese kuri uyu munsi wa Mungu cyangwa se umunsi w'Imana mwese mumeze neza cyane, abantu mwese mudukurikirana muri mu bice bitandukanye, abari kutwumvira mu majyepfo, amajyaruguru y'u Burundi, burasirazuba, burengerazuba, imijyi yose ikomeye, muri za Gitega, muri za Bujumbura, mwese mwese turabashimira cyane. Abantu rero murimo muratwumvira hano mu Rwanda mu ntara enye z'igihugu, namwe tukaba tubashimira cyane. Ndetse kandi abantu murimo muratwandikira comment mu makuru yabanje, turabashimiye. Abarimo Inosa guturuka mu Burundi, Inosa Muganga, turagushimira cyane. Abatwandikiye mu makuru yabanje barimo ba Olivier, namwe mwumve ko tubashimiye cyane, ndetse n'abandi mwese. Abantu mutwandikiye rero mu makuru yatambutse, tubisoma mu yakurikiyeho. Nizere ko mukomeje kubana natwe, abari muri diaspora, abari muri Congo, abari muri Kenya, abari Tanzania, abari Uganda n'ahandi hirya no hino ku isi, mwese reka nizere ko mugiye kubana natwe muri aya makuru. Twihuta cyane, ndashaka guhera ku bitero by'uyu munsi, ibitero bikomeye cyane byaje kongera kuba kuri iyi tariki ya 18, ku cyumweru cya mbere, iki ni icyumweru cya kabiri plutôt. Ubwo urumva umwaka umaze ibyumweru hafi 2 n'igice utangiye, cyangwa se 2 n'iminsi ingahe igera kuri 4 utangiye. Abantu rero bamaze kubona isura y'uyu mwaka, ubwo abatarayibona namwe umwaka uracyari mubisi. Reka dutangirire ahitwa Rubero, ni muri Nord Kivu cyangwa Kivu y'Amajyaruguru, aho drone za FARDC cyangwa se ijisho rya FARDC, nk'uko ijisho ry'Uwiteka rya FARDC, arizo drone zongeye kugaba ibitero bikomeye cyane hano muri Rubero ku mutwe wa 23. Ahangaha rero nababwiye ku munsi w'ejo ko ariho M23 bari bahungiye nyuma yo kuva muri Sud Kivu, nyuma y'uko abarenga 180 bimenyekanye ko bapfiriye mu mirwano yo muri Sud Kivu mu minsi 2 yonyine. Ingabo za 23 rero zahise zitegeka ko habaho guhungisha intwaro, convoy, amakamyo menshi agaragara arimo arahungisha intwaro n'abasirikare bazamuka muri teritwari ya Rubero. Nari nabigiye mbibaciramo. Drone cyangwa se ijisho ry'Uwiteka rya Congo ryahise ribabona rero, zongera kubagabaho ibitero. Ni indege z'intambara zitagira abadereva cyangwa se abapilote z'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa, zateye ibirindiro bigiye bitandukanye bya M23 muri Rubero, mu burengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyangwa se mu burasirazuba ariko bushyira uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha ngaha rero niho hongeye kubera isibaniro, niho hongeye gucucumwa, niho hongeye kubera gutitizwa, niho hongeye kwatswa umuriro na drone. Amakuru atugeraho aturuka mu bice bitandukanye, aturuka ku binyamakuru birimo za Actualité.cd, harimo MediaCongo.net, harimo Kivu Morning Post, harimo za Tazama RDC, ba Steve Wembi, Daniel Micombero, Justin Kabumba n'abandi batandukanye. Amasoko yacu dukesha iyi nkuru menshi cyane, arimo imboni zacu zikorera hariya muri Kivu y'Amajyaruguru muri Rubero, baratangaza ko. Drone z'igisirikare cya Congo FARDC zagabye ibyo bitero mu gihe cy'igitondo cya kare kuri iki cyumweru, itariki ya 18 nyine Mutarama 2026, cyangwa se z'ukwa mbere, aho rero zazindukirije ibitero cyangwa se zababyukije zikoresheje ibibombe karundura. Murabyibuka kera iyo twabaga turi bujye ku ishuri tukaryamira, ababyeyi bo mu cyaro hari igihe batubyutsaga bifashishije amazi, akaza agahita agusukaho amazi ugakadukira hejuru. Aba bo rero si amazi, ahubwo ni ibisukika ariko by'ama liquide y'umuriro, ndetse hakabamo n'ibibarika cyangwa se amakompora yaka umuriro, agenda acira umuriro, nibyo barashe ku mutwe wa 23. Ni ibitero rero bigarukwaho n'abantu benshi cyane n'ibinyamakuru byinshi cyane, bivugwa ko byibasiye ibirindiro by'inyeshyamba za AFC 23 biherereye hagati y'aho bita Kipese n'aho bita Lubero centre, cyangwa se muri centre neza ya Lubero, ni muri teritwari n'ubundi ya Lubero, nk'uko imboni zacu zikomeza zibihamya. Abarwanyi b'izasarambwe cyangwa se ingabo z'umutwe w'inyeshyamba wa 23 rero babuze aho berekera noneho kuri uyu munsi, kuko ibintu byari byaje kuba bihinduka, ibintu byahinduye isura, babura aho berekezwa, babura aho bagana, kuko biragoye, narababwiye ngo biragoye kuba waza guhunga drone, biragoye kuba wahunga ibitero bya drone. Ibyo ku butaka wabihunga, ariko nyamara ibyo mu kirere byo biragoye cyane. Rero biragoye aha Kipese bahakubitiwe rero ku buryo bukomeye cyane. Drone zagiye zimisha icyitwa fire, ibisasu bikomeye cyane, ziragenda zirekura icyitwa umuriro utazima kuri kano gace, ndetse cyo kimwe yewe no mu bindi bice bitandukanye. Uyu mutwe wa M23 warashweho ku buryo butoroshye cyane, bituma ingabo zo ku ruhande rwa M23 zitangira gutekereza ko zava muri ibi bice zigahungira muri teritwari ya Walikale. Ni nyuma y'uko zari zimaze kubona ubuhungiro hano muri Lubero, naho zigahita ziraswaho. Byagaragaye ko bitari buze koroha rero, ahubwo batekereza ko nanone bahungira muri Walikale. Nyamara ni bimwe mu bintu bishoboka ko bitari buze kubahira. N'ubundi drone ziracyabari hejuru, ziracyari kubarasa, ziracyabamereye nabi cyane, aho ingabo za FARDC, narababwiye ngo hari umutwe udasanzwe watojwe, mu byumve neza, umutwe udasanzwe watojwe n'ingabo z'Abashinwa. Narabibabwiye, igihugu cy'Ubushinwa gifite tekinoloji ihambaye muri ibi bintu muri iyi minsi, mu ma drone akomeye cyane, aho rero zatoje bamwe mu itsinda rito ry'abantu bagera kuri batandatu bonyine, ariko nibo bazironze umutwe wa M23, nibo bakomeje kuzunguza, gucunaguza, gucwanyaguza ndetse no kurimbura umutwe wa M23 n'abawushyigikiye bose. Barajya muri Kivu y'Amajyepfo bagakubitwa, bakajya mu bice bitandukanye bya Fizi barakubitwa, bakubitiwe muri Uvira basohokamo shishi itabona, bajya muri Fizi hano za Minembwe, ijisho ry'Uwiteka rirabarasa, bajya muri za Kalehe nuko barakubitwa, bashaka gusunutsa utuzuru Tanganyika. Ibyababayeho, bakubitiwe hano muri ikiyaga cya Tanganyika, baravuga ati: "Ucira birarura rwose, have have, reka dushakishe ahandi twakerekeza, reka dushakishe ubundi buryo, naho ubu ngubu bwo buragoye cyane." Niko guhungisha intwaro rero vuba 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 na bwangu, ariko nabyo biza kurangira bitabyaye umusaruro, kuko naho bahise bahagabwaho igitero. Ese aba bahungu biraza kuba bibagendekera bite? Reka minire ahangaha, ndaza kugaruka mbabwira byinshi bitandukanye, ariko icyo nzi cyo biracyagoye. Reka nsoreze kuri Uvira rero, abahungu na n'ubu ngubu abaturage baracyari kubyina, baracyari kunywa, nyuma y'uko abahungu bawaza bongeye kwisanga mu mujyi, nyuma y'uko bongeye kugaruka mu mujyi. 23 ibyo kuvuga ngo yawushyize mu maboko ya UN. UN. UN se ninde? UN ibahe? UN ifasha iki ko Amerika igenda ikaroba ba perezida ba Venezuela, ba Maduro iri aho, ko Uburusiya burwana na Ukraine intambara imaze imyaka ingahe, ko Israel ikorera jenoside Abanyapalestine bari aho ngaho? UN rero navuga ko ntacyo yabafasha. Reka duhinire aha, Imana ibarinde, ciao ciao.